Nk'ubwo aho niho muri kwigira. Muravuze ngo tugaruke ahubwo, yes. Akavuga ngo ninyitware burundu ishuri, nahita ndire we ntabwo wayireka. Ikintu cya mbere mukurikiza ari ukwegera radiyo, mukumva ibyo yigisha. Twaje kwiga. Nicyo kintu kibaza. Kugira ngo nibige, mbona uyu nguyu arirukanse ngo Ihene twayikuze akazi kajya kwangiza. Hanyuma se kumara waza. To study time, a televised home learning program. Exercise number 2. Wewe wiga nyine wewe ni yacu. Aso turakomeza tumanuke. Mbese si batubwiye ngo ni ugukomeza tukamanuka nyine? Mbese turamanuka na ryari ubu ngubu? Baturangira kuri telefone, ntabwo aho. Yavuze ngo turagera ahantu hari imyumbati se iyi ngiyi? Mbese ahantu hose uri bubone imyumbati, ni ngombwa noneho ngo ukomeze ngo ugire? Nta mwana, ngiye rwose hano asuba ahantu ubundi umuntu azanahashobora. Ntutahashobora uzabyihorera, njye se ngenda gushinga. Nta mwana, reba neza, nagiye reba igihe cyose twamanukiye. Sha. Nsajya ngo nkuri. None se ubu ngubu wowe reba. Icyakoze nindyamo kabiri gatatu mwumva wapi, nzahita mbiva mu nisubirire. Ubusa hari umuntu ubwo umuntu azahigira koko afate. Mbese si papa wabiteye ubundi? Ase ubundi yaturekera hariya noneho. Twavuga ngo tutazarangarira mu mafilime, ngo tuze hano. None se bari amafilimi na bino binyoni biguruka n'ibiti byo byarangaza umuntu none? Ntabwo njye abana njyewe nanga n'ahantu njyewe nta nubwo narenga aha ngaha kwanza. Hamagara umukecuru aza dutware cyangwa se abyihorere. Ntabwo harenga. Ntaho ntarenga. Tumanuke mwana, dushakishe ngenda ndarushye kandi ngenda utuma nanjye untera ubunebwe nanjye nkicara. Nguteye ubunebwe se? Njyewe ngende mu mubiri wawe? Ntabwo ubwo nanjye reka nzi noneho niba ari ibyo ngibyo. Se mwana, agapfukamunwa kanjye kari he? Uraje unyumvire, ngiye nunesha umutwe agapfukamunwa se, ngiye ngenda ndagashinga ngende mu Ndetse bantu ntabwo nari bagashinga. nkafite, ntabwo tuvuye Nyabugogo nkafite. Aho gafite se? Noneho turi mu modoka ya papa, ntabwo ari wowe wari ukambaye, ntabwo ari wowe wari wicaye imbere ukambaye. Nese Nyabugogo tugiye muri bisi ntabwo nari nkafite noneho? Gafite none se, nimba wari ugafite nyine wagira ngo ukomeze umbaze ubusa busa. Mwana, ntabwo njyewe nakwemera kubura agapfukamunwa. Ubu se njyewe nzandurire korona aha ngaha noneho kandi nazanye agapfukamunwa kandi? Mani, winesha umutwe. None se ubu ngubu nzava aha ngaha gute? Mani, ubundi reka papa ajya. Wabonye hari umuntu umwe batwaye adafite agapfukamunwa wowe? Wa n'ubundi we rwose papa yarabivuze, n'ubundi uri n'ikigoryi. Njyewe ngo ndi ikigoryi? Uri ikigoryi 100, uri ikigoryi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, uri ikigoryi, uzaba uri n'ikigoryi kwasi bese noneho njye. Nawe uri ikigoryi nimba ibyo situvukana si nawe uri ikigoryi nimba ari. No, ikigoryi noneho inshuro ebyiri, uri ikigoryi, uri ikigoryi, uri ikigoryi. Njye niga muri njye. Papa Hafi gukora ikizamini cya leta, urumva kuba nzakora icyo mu wa gatandatu primaire ntabwo bivuze ngo nyite ikigoryi. Ubu se abarimo bose hari umuntu umwe na perezida yakoze ikizamini cyo mu wa gatandatu, yewe n'abaminisitiri baragikoze, nanjye nzagikora, nanjye mbe umuntu ukomeye. Uri ikigoryi uza. Ahubwo agapfukamunwa kanjye Uri ntabwo ikigoryi, uzakomeza nabyemera. ube ikigoryi. Njye agapfukamunwa kanjye ntabwo nabyemera rwose njyewe. Akamba. Nundi wasanga wanakamize nyine, ubundi uhora wasana. Naba nagakize noneho. Ngiye kwanza, nta nubwo ndenga aha ngaha, njye ndahamagara baze bantu Cyangwa aha ngaha. Cyangwa wa mugore, ese wa mugore muri bisi si ubu wa mugore cyagiye umwana warira akavuga ngo reka ngo amushyire hanze ajye kwihagarika, ntuzi ko namuhaye umwanya muri bisi bagasohoka kane nambaga nkongera nkanakambura neza nkafite. Umugore si njye, umugore ni umugore wanjye, umugore uri kumwe n'umugore wanjye. Njye ntukambaza ibintu byawe, tuzaba turi mu rugo umbaza amatelekomande, umbaza ibiki byose. Iriya telekomande ntabwo ari wowe wayize. Iyo telekomande se ntabwo ari umukozi wa biteri? Ibyo rero ni akazi kanyu. Njyewe nanjye ntabwo mvanga, umukecuru azankuranga cyangwa byorere nawe. Wamfashe se kuri no bag? Wari twese si wowe wayizanye. Njye ntabwo njye nimba n'ibi ngibi njye ndabwira papa yongera azanjyane. Genda nyine. Uguma hano nawe nzaba ndeba. Noneho ziriya nka zose zahita zihinduka izanjye. Zose zihinduka izawe? Izanjye nyine. Umukecuru yize yambaye ntabwo zizi. Ndakwiyamye. W'iyi mukecuru, nese ko telefone yawe twe twaguhamagaye twakubuze, twakomeje gutambika, turamanuka tujya ahantu hari amatafari n'imyumbati byose, twari twaguhamagaye nyine kugira ngo nyine utuyobore neza. Nta kibazo, mwohereza. Sawa. Ni njye njyenyine. Yagiye nyine, yasubiyeyo, ngo asubiye mu rugo. Sawa, ndabizi se nashaka buri wi. Ndi hano. Wumve ngo twe twategereje, twabuze, none waba bukera umuntu atayisubira mu rugo. Barakoze kuza kutureba, njyewe nari nanarambiwe. Musubirayo kubera iki se? Mwananiwe. Nakubonye sha. Ubu rero wumvaga nyine ngo nkoze, wumvaga ndakubwira ukuri ngo umuntu umwanzi agucira ku Imana igucira akanzu, si nk'aho agapfukamunwa kanjye. None se kuje wenyine? We yavuze nyine ngo ntiyaza ngaha, ngo haranuka, uri kubyumva? Urimo urambeshyera ngo iki? Uyu nguyu, umva ibintu byabaye. Uyu nguyu twaje, arangije atuma ntagapfukamunwa kanjye. Maze kugata, ndamubaza ngo agapfukamunwa kanjye kari hehe? Ahita ambwira ngo ntago agashinzwe. Mbese genda Kandi gushinzwe, mu genda modoka, gushinzwe, genda mu modoka gushinzwe. se ntabwo twaje noneho Mureke twegeranye? gupfa ubusa. Ntabwo twaje twegeranye noneho? Mukecuru. Hano hantu ngenda ndi kubona yagira ngo nzahagume, nawe uzi ko ntaha baranze ko njya mu modoka kubera nta gapfukamunwa. Genda, no icyo nakubwira cyo ni ukugira intangana nawe kandi. Gahoro, hano hantu haranyerera, nawe mpora nitura hasi. Oya, hano Hasi waretse Ega sha, Imana nyine, Imana ihora ihoze nyine. Ese wanseta ngo nataye agapfukamunwa? Nawe uri ikigo gihe, narabikubwira. Njye se ndaguye ko umuntu aba akora agasiporo azamura amaguru. Agasiporo se? Reba ukuntu usa. Ni siporo nyine, ngiye hano mba nabipanze. Ahantu hamanuke gahoro. Siporo se yikorera? Njye nunesha umutwe, ibyo byose ibyo bibwira bene Siporo se yikorera ku ntebe? Umenyereye iby'icyaro. Siporo yikorera? Banze nyine ibintu by'agasiporo gutyo nyine tu. Ah! Ubwo uragira ngo bagire waguye. Reka ajyane ibikapu. Waguye. Siporo ngiye mbazizi. Dore ya nka yanjye sha. Dore ya nka yanjye sha. Iyi nka niyo nagiye. Oya, iyi nka niyo yanjye. Njye nabwiye mukecuru ko inka yanjye ari iyibanza. Ndetse mukecuru yavuze ngo iki? Ntiyavuze yuko inka noneho yo haruguru ari iyanjye? Yavuze ngo ibanza niyo yanjye. Oya, reka, ibanza hari hepfo nyine. Reka njye noneho njya kuyahira, nyizanira ubwatsi, noneho inka yanjye noneho njye Inka nyigabure. nziza, inka nziza, inka nziza. Utibeshye umpera inka ubwatsi njyewe, reka nanjye njye kuzana ubwatsi. Rekura. Ese muri hehe noneho? Agera. Njye inka yanjye ushaka kuyihereza. Yawe se nawe noneho wowe warayiguze. Ese muri mu Umva, hereza inka yawe, hereza Ndetse iyawe. njyewe reba nk'utwatsi uba uyizaniye, utwo twatsi. Utu ngutu ni duke, wowe uzanye byinshi ariko wakererewe. Ase Ibi ni nka muri breakfast mba nyihireye njyewe. Buretse Ndakuvura. Umva, rata dukize, rata we dukize, rata dukize. Ari iyi nka n'iyi ngiyi, iyanjye ni iyi. Inka ya ruguru ni Izo nka zose ni izawe. Yawe niyo hepfo rero. Iyanjye ni Yawe niyo hepfo. Sha, mureke gupfa ubusa. Yego nyine, igende mwana, utangira kumera. Ndakuvuna, njye nakuvuna, njye inka niyo yanjye, iyo inka niyo yanjye. Mukecuru yavuze ngo Njye twavuganye iyi inka ibanza ni umva, reka None uyibuze. reka badukize noneho. Umva rata, ngwino udukize inka ibanza ni Izo iyanjye. nka zose ni izanyu. Nyine iyo nguyu yawe n'iriya yo hepfo. Iyawe niyo hepfo ariko. Wose uzi no kuzivugira, uzi kuzivugiraho. Mbuzwa n'iki? Mbuzwa n'iki? Inka nziza, inka nziza. Ende, ako se waretse Ubu nkakugira utajya iyanjye. kunywera ku nka, utajya kunywera ku nka. Yabare bambe, yabare. Inka yanjye yo, Oya, yo, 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 yo. wabwira yo hepfo ko niyo yawe. Umva ndakwera, inka yanjye yo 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 yo. Yabare. Ubwo mureke gupfa ubusa. Ase wandikiye inka wowe. Inka ni iyanjye, ariko urambaza iki? Ubu ntabwo ngiye bigiye kugenda. Ongera ku nka noneho njyewe mpita nywera. Ongera nywere ku nka. Yavuze Yavuze ko inka ibanza ariyo yanjye kandi iyi izafata umuntu. Ese mupere? Uravuga. Ehe. Tugize amahirwe uraje. Amahirwe yaturaje. Mukecuru, rata tubwize Reka ukuri. dukize, dukize. Tuvugishije ukuri. Muraba neza. Tuvugishije ukuri. Ehe, mukecuru, dukize. Tubabarire gato cyane. Gato Iriya cyane. nka yo haruguru Ni iyande? Muri twebwe. Kuri telefone watubwiye ko ari iyande. Watsovuze ngo niyo mukuru. Oya, reka baza bitubwire nyine. Reka baza Rata bitubwire. tubwiye ni iyande. Iriya nka yo haruguru. Muzi ko urusaku rwanyu ari rwo rurimo gutuma ntisarura imyaka. Dore se Uyu yuba munsi wabiteye. bakubitera nyine. Muraza nta no gusuhuza abantu, nta no kuza kundeba. Murimo Njyewe nkubwije ukuri, njyewe nasuhuje abantu bose, naturutse mu Nyabugogo mbasuhuza, mbapepera abamotari bose ba hano muri kano gasantere kanyu hano mutuye, ndabasuhuza. Noneho iki ngiki aho gusuhuza abandi bana bahangaha kikabihorera, None se muraharira mupfa iki? Nyine uyu nguyu we, icya mbere ahantu byanahereye, we twabaye tukiza atuma banyibira agapfukamunwa, agata mu nzira yakamishe, turamanuka tugeze ahangaha. Ubu uretse uzaho bakimbeshyere, uretse Tugeze ahangaha, Imana ihita imuhana, nawe ahita yikubita hasi. Reba ahangaha ukuntu yabaye. Nabaye iki? Arangije none ahita avanga iriya nka niye, kandi cyagiye kuri telefone waravuze ngo inka ya ruguru ni iyanjye, none imana ashaka kuyimuha. Icyo tugiye nzavuna umuntu noneho ahangaha none. Yavuze ngo none imana ashaka kuyimuha. Mupenzi mapengo, bana banjye, ubwo muba muri mu biki? Ubwo murumva urusaku muba mwazanye? Ni mupenzi uba wabiteye. Ni mapengu nyine, n'ikigoryi papa yaranabivuze, niyo mpamvu arurara. Urumva kure Mbabwire, babona mbabwire bana banjye, mutege amatwi mwumve icyabakuye i Kigali kibazanye muri iki cyaro murakizi. Ubu turabahungisha, tubahungishije ibirangaza byo mu mujyi, tubatesheje amafilime n'ibindi bintu byose n'imipira, ibintu bibarangaza. Muje kwiga gukomeza amashuri yanyu kuri radiyo. Muranyumva neza? Njyewe kugira ngo ameze nka yanjye, njyewe n'ishuri nayivamo rwose. Nubundi se uhora usibira? Njye ntabwo Noneho twe nabyemera rero. Ni mapengu ubu bitera. None se ibaze noneho wari waravuga ngo narasibe, wowe ntabwo wasibiye. Umva, mugabanye urusaku, mureke mbabwire. Wenda niwe. Iso yababwiye ko nimugera aha, ikintu cya mbere mukurikiza ari ukwegera radiyo mukumva ibyo yigisha. Twaje kwiga Nicyo rwose. kintu kibazanye, tubavanye mu mujyi, tubakuraho ibirangaza, ayo mafilime mwirirwamo, ibyo biki mwirirwamo. Wajya Muje arara no mu kwiga. gasozi, No, wenda arara no mu Nakwiyamye, gasozi. nakwiyamye rata, ni mapengu, mapengu ni byose ubu bikora. Ariko se bana banjye, Gerarega. ubu koko ntimuri munteshe umutwe? Ntabwo tubabaye, njyewe mbabarira. Ziriya nka mwese ni izanyu, natwe ni izacu. Muzajya muzahirira Nzajya muziragire. nzahirira waziragira. Ngaho reka nisubire mu murima rero, ariko mugabanye urwo rusaku. Rata, reka twijyanire. Oya. Nanjye twajyana Ariko niba se ibintu byose nzavuga ni Mu wese. kanya amasomo yo kuri radiyo yarabatangiye, mwitunganye, mwitegure mujye kwiga. Ntabwo natangira kwiga, njye nziga ejo. Ariko se abantu bangana nabo koko? Ariko nawe mutwe. Sirwa mapengu. Ukuriye iki nkawe? Wese uri mutoya ni Numva ukuntu abambwira. Ibyo bintu mwigirizwa, nasanga mukimeze gutya arabashyiramo imigeri, ntabwo muyoboka ngo nigendere. Umva mwana, umva nkubwire, sibyo? Cyakora reka wenda reka natwe wenda twumvikane, sibyo? Reba mukecuru. Nese ko twumvikane nyine. Nyine reba mukecuru ukuntu ameze, urumva? Ndumva. Isaha n'isaha n'isi. Mwamushyogozanya buri kanya mwebwe. We Umunsi umwe tubonye tumaze aha ngaha wavuga ngo duhora dushyogozanya, nkaho tumaze imyaka dushyogozanya. Ubwo rero nawe ngo uvumbuye akantu ngo urebye kure. Uruje kudushyuka. Ibintu bya famille rwose ntabwo ari byiza. Si ngombwa kwivanga mu bintu bya famille. By'inka zacu baba baraduhaye bagashaka Niba tuba bagashaka turi kuyimena. gushyogozanya ni ibyacu biturebe. Ntukumve ko uvumbuye akantu gashya ngo uje gusa turata imbere. N'ikigali ntabwo. Ntacyo, ntabwo nzongera. Nta n'umukozi wo mu rugo ntabwo ajya atumenyera twebwe. Ninde umukozi wo mu rugo? Nyine uw'i Kigali. Uw'i Kigali mu Ntabwo rugo. ari Ntabwo ntabwo ari ari we wowe. Aunty tuvuze. Nari maze guteka, ariko se ubu murabibashira? Aka ntabwo twabibasha. Natetse ibijumba kandi igihe byarananiye rwose. Ibijumba wabitetse? Reka umwana uva. Mvira mu nzira. Ntabwo se nukumva ntadukarabye cyangwa baze. Nta n'impamvu yo gukaraba ngiye. Nanjye ndikarabye none. Ase mwabayemo? Ehe, reba inzu y'abandi ukuntu bisenya, reba ukuntu bisenya ukigera ahangaha. Kuza gufata aka kantu kaba kavuyeho ukakajugunya ahandi, ibyo ari ubutwaye. Kureba inzu y'abandi. Mukecuru, se nibyo urabimubwira none? Uzubisobanure mukecuru. Ubisobanure, wikinga se wikinga. Nese noneho abantu barebe none umuntu ari kurya. Akose mwagiye mureka urusaku. Ako se batugaburira urimo tugaburira. Nyine nimwicare babagaburire. Ese barabagabura muri mu Banza magambo? uzane ibiryo. Se umuntu yicaye na ntanazi niba Nimba n'ibyo bijumba wabiteka, zana ibyo biryo. Nizere ko bidahase rwose. Bira bana hari n'avoka byaba ari sawa.